umuntu wanyanditseho nkababaranire ne murinda habi yafashe posta ajya kwandika narabisomye ndibaza uyu muntu afite amaraso uyu muntu afite umubiri uyu muntu what the fuck ndavuga oh okay ntago waba ufite icyo ukora ngo ujye kureba jihad wisariye jye narasaze jewe ntago ndi muzima nanjye ubwanjye ndiyize cyane ntago kandi nawe ubwa uri ku sinzi impamvu zatumye umwanya we ngo ugiye kwandika kuri jihad uyu munsi turi kumwe n'uyu mugabo ntabwo ari ngombwa ko tukubwira ibintu byinshi reka tangira twibwira yes urakoze cyane Remy nitwa jihad jihad gusa se ego jihad urakoze cyane jihad ni muntu ki jihad ndi umunyarwanda yego mbi nyamirambo kugasima ya yego ngo jihad background yanjye yo ni ndumu director epwi nkafite nakandi kazi n'utundi tujye dutandukanye director w'ikigo ba directors ari benshi director w'amafilm yego watubwira zimwe muri filime wabereye directors cyangwa ugenda ubera directors yego hari filime zigiye zitandukanye hari filime yitwa ahashize hari yitwa zagarazagara hari filime yitwa eva ndetse n'izindi ntashobora kwibuka n'amazina yazo urakoze jihad hanyuma jihad mu buzima bwiwe ni umuntu urangwa n'iki mu buzima bwanjye si ndangwa no kuba nisekera kwa nkunda guseka nkunda amahoro epwi ariko ngira n'amahane gatoya ariko akenshi nkunda guhora nseka kuko bimpa amahoro cyane jada kunda guhora nseka kunda kwambara iki nkunda amabara menshi nkunda kwambara nkunda kuba nambaye nkumva ndaberewe kuko ntago njya focusinga kuri kala imwe iyo nambaye umwenda nkumva ndaberewe ndasohoka nkagenda ya ariko reka turebe hari ibara rimwe ukunda kuruta ndi ni nk'iri nkunda ibara ry'umuhondo kubera iki kuko ibara ry'umuhondo nasomye ko rituma abantu bazana akanyamuneza nubwo abandi benshi barifata ukundi bitari ariko hari igihe uryambara nko mu gihe cy'imbeho ibara ry'umuhondo rituma umuntu azana akanyamuneza azana akanyamuneza hanyuma irindi bara ukunda ni irihe nyuma y'umuhondo umweru of course umweru kubera icyo ukunda umweru umweru ni ibara ubona uri na kure cyangwa se niwe waba wegereye umuntu ukabona ni ibara ryiza kwa nkunda umweru nawo ndawukunda hanyuma jihad nko kuri Instagram dukunda kubona postinga nk'utu video njyewe buriya nabonye indirimbo nk'ebyiri za China Nina uga posting utu video uririmba indirimbo zawe uri umufana wa Charly na Nina oya ntago ndi umufana wa Charly na Nina nkunda Charly na Nina kubera iki bako ntago nabisobanura ariko mbakundira ibintu byinshi byabo byinshi byabo yego tubwira ibintu ukundira Charly na Nina ni batari ba yego barubaha bagira urugwiro donc ni byinshi ariko jihad muri video ukunda nko gupostinga uri umwe mu bantu bakunze kuba bagaragara nk'aho bishimye cyane ariko nk'iyo postinze nk'agaposte kamwe akantu kamwe abantu barakwataka ngo jihad yitwara nk'abakobwa ibyo bintu bivuga he ntabwo nabuze umuntu uvuga kuvuga imana njyewe ntabwo nafashije imana kurema jihad ntabwo nafashije imana kurema jihad kandi jihad nunimo imbere uyu bareba inyuma ni umubiri uri aho ngaho gusa ariko jihad mbana nawe imbere mbana nawe so rero na ntabwo haba irangamimerere y'umuntu cyangwa gender identity
niyo umuntu kugitike donc abantu bavuga ikintu ikintu basha umuntu avuga uko nabyumva ntago njye mba blaming rwose niyo wavuga ko ngenda nk'inkoko nitwara nk'inkoko ndabyakira kuko ni kubibona ariko siko biri kwa jihad hari nabavuga kuri inshuti cyane ya Eric Semo kuko ndi shuti y'abantu bose ndi shuti y'abantu bose ariko jihad hari saga yageze kubaho ugirana ikibazo n'umunyamakuru Philpita avuga yuko amusebeje baje no kwa bagufungaho gato byaje kurangira amahoro byarangiye amahoro Philpita ese ibintu bya Philpita mubizanye gute oya ntabwo ari ukubivugaho just no kukubaza ho gato niba byarangiye amahoro byararangiye kuko iyo umuntu atifitiye icyizere ashaka izindi nzira kuko niko nanavuga umuntu yafite complex muri we ashaka kugira ikibazo aho kitari nta kibazo cyari gihari uretse ko cyabaye ikibazo ariko cyaranarangije kikwereka yuko kitari ikibazo cyahise kirangiye iyo kiba ari ikibazo gikomeye ntabwo cyari kuba kirangiye iyo cyari kuba ari ikibazo gikomeye nticyari kuba cyararangiye aho kuko kitari ikibazo cyahise kirangira ariko noneho reka tuganire kuri aka kantu urabona uriya munsi ndi mu bantu basomye inkuru oba inyarwanda yari yanditse yuko jihad ari mu maboko bamufashe hanyuma no ku yandi ma social media urabizi muri iki gihe social media zirakora cyane bamwe bakagenda bavuga bati jihad ni mu mufate ariko noneho ikintu nganisha aho ngaho bakakwataka bakwita ngo uri PD icyo kintu kivuga hi imbuga zakoze abakoze inkuru batandukanye bahawe amakuru na Philpita Philpita ni umunyamakuru ariko nawe yafashe amafoto mu buryo butemewe n'amategeko ku buryo na nizi saha mbimugayira as long as byagenda gute jewe sinjya ngira inzika ariko azatuma ngira inzika kuko iyo umuntu yifashe akajya gufata amafoto agashyira hanze inkuru navuga z'ubugoryi zidahaye agaciro kuko inkuru y'ubugoryi hari inkuru ushobora guha abanyarwanda ukabona wenda hari message bari buze gukuramo so rero amafoto bayashyize hanze ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ababivuze ni ba bandi nyine bazarinda banapfa batanishimye ndetse ko bavuze ngo nibamufunge urucira mukaso rugatwara nyoko urumva kandi buryo inkoni kubise mukeba uyirenza urugo so kuvuga ngo nibamuheze iyo wibaza umuntu ngo nibamuheze muri gereza wowe uri igiki sinibaza noneho ikindi abantu bakoresha ijambo hari amagambo ushobora no gukoresha ku muntu kikaba scandal ubundi ijambo ipede cyangwa umuntu ni umupede bishatse gusigura iki uba umuhohoteye birenze ukwemera sinzi ukuntu nabivuga ariko ijambo ipede rituruka ku ijambo pedophile pedophile ni umuntu cyangwa abantu ni umuntu w'igitsina gabo ufata abana b'abahungu ku ngufu you get so rero bataragira n'imyaka 18 so ahubwo uwo ngo banamufashe yafungwa kuko aba yanakoze amakosa sibyo so rero bajye banamenya amagambo bakoresha asobanuye iki noneho nujya gukoresha n'ijambo kuri jihad ubanze umenye jihad ni muntu ki jihad ni nde nuwa hehe kwanze jihad ni iki kwanze kugira ngo ubone kujije umuntu ese wowe uri iki urakoze cyane jihad uti bajye babanza batekereze ku cyo bagiye kuvuga ariko impamvu nari mvuze nk'icyo ngicyo urabona iryo jambo ruvuze pede harimo abarikoresha abandi bakavuga nko ku mbuga nkoranyambaga kuko uri mu bantu bakunze kwibasira cyane bakakwibasira bakavuga bati jihad ngo ni pede bamwe bakabijyana muri sansi bavuga bati jihad yaba ari umwe mu bantu mu basore baryamana n'abandi basore bagenzi babo okay ase ntago banyibasira remi ntago banyibasira baba babuze icyo bakora nimbura mukoro ntago waba ufite icyo ukora ngo ujye gutuka jihad ntago waba ufite icyo ukora ngo ujye kureba jihad wisariye je narasaze jewe ntago ndi muzima nanjye ubwanjye ndiyize cyane ntago kandi nawe ubwa uri ku sinzi impamvu zatumwanya we ngo ugiye kwandika kuri jihad
amagambo atamuhesheje agaciro atanagwesheje agaciro ariko iyo umuntu agiye gufata ikiremwa muntu akagifishira muri cadre yihariye nabwo ubwe abaya nta kizere yigirira ntaga bari umuntu ntaga bari iki sinzi ubu umuntu abafite ubwaribwe uribaza wowe ugiye kuvuga umuntu ugiye no guca jihadi noneho ukagaruka ngo jihadi arya we naryamanye ndibaza nabuze umuntu n'umwe uzaza ngo avuge ngo jihadi twararyamanye naramubuze ikindi yasifite naramubuze uwo muntu naboneka wenda byibura bizagira rezo kandi nawe niba byarabaye nta gaciro azaba yihaye ya ariko jewe jihadi ndi umunyarwanda mutandukanye ibintu sindi umuntu wo mu kindi gihugu ndi umunyarwanda sel icyo uzavuga sinzakurenganya kuko nzi kitwa ikiremwa muntu muri rusange nzi n'ubumuntu so rero ubupfura buba mu nda ntabwo nabuze umuntu kuvuga icyo ashaka n'ukuri pe n'uwo twahura akavuga gutse ntabwo namurenganya nikabyumva ariko wenda turi kurwana n'isi buri muntu ari kurwana n'umubiri kuko je nta mwanzi ngira mwanzi wanjye n'umubiri umunsi umubiri wampindutse nibwo nzavuga nti dore umwanzi wanjye nguyu naho undi we wese yes andika ibyo ushaka uvuga ibyo ushaka ejo ntabwo uzaba ukivuga nitujya muri metero imwe tuzaba tukivuga iki niwifuriza umuntu gupfa wejo uzajya uzatura nk'umusozi jihad urakoze cyane aho ngaho reka turebe uri umwe mu basore bakunda guhura na njyewe nakunze kuvuga ngo kwibasira kuko ugasanga umuntu apostinze poste ku rubuga nkoranyambaga runaka nka Instagram barakwatatse baragututse ngo uyu ngo aryamana na bagenzi be bahuje ibitsina uri umwe mu bantu bahura n'izi kese reka turebe abandi bahura nazo ubundi ko muri iki gihe ubona ibi bintu biriho ni imwe mu makesi zariho bakataka abantu baryamye baryamana bahuje ibitsina ngaba abantu bakabamagana muri sosiyete wowe ubivuga he nakomeje kubikubwira njyewe nta muntu ujya navuga ko unyibasira ariko uzi ahubwo jyewe abantu benshi iyo uza kwandika kuri jihadi ikintu kiba ubona akunda jihadi kuko ushaka umushaka attention kuri jihadi kuko ntabwo uzabana nk'usubiza kuko ibyo uvuga ni ukutekereza ni kubyumva sinzakurenganya ubushaka attention ushaka ndakwihorera ikindi iyo wambangamiye nakujyana muri leta nakurega nzi uburenganzira bwanjye narasomye amategeko y'u Rwanda n'amategeko y'Afurika ndetse n'amategeko mpuzamahanga nzi kitwa uburenganzira bwa muntu umuntu afite uburenganzira bwe gusa ntabwo ufite uburenganzira bwo gukunda jihad ariko ufite uburenganzira bwo kubaha jihad kuko jihad ndi umuntu ndi uwo kubahwa ndi n'umunyagitinyira amategeko y'u Rwanda arabinyemerera rero uzanumva kenshi mvuga umuntu uhohotera uburenganzira bwa muntu uretse nabo n'undi muntu uwo ari we wese ntabwo nzabona uho urenganya ikiremwa muntu njyewe ngo nkorohere ntibishoboka nzakoresha aritike runaka ishobora kuba ari imvugo itari nziza nzayikoresha ariko nzagerageza kubaha umuntu kuko ni abantu nk'abandi mani ni abanyarwanda ni abavandimwe n'abaturanyi nimba utamufite mu muryango wavutse akunda abo bahuje igitsina yaba umukobwa cyangwa umuhungu ndi hano kugira ngo jyewe nkubwize ukuri uturanye nawe ubana nawe ugendana nawe ukorana nawe mu kazi wayi no tutamwubaha nk'umuntu apahe ibyo byose wowe uri igiki uretse ibyo byose wowe uri igiki amaraso ava niyuva ni umuntu urega arahumeka nabonaba niyo mpamvu ntabwo uzabarenga niyo wacaho mu muhanda ukarenganya umuntu njyewe nubaha uburenganzira bwa muntu kuko umuntu afite uburenganzira bwe busesuye ikindi mw'abantu umwe nta nubwo njye ndumva nuvuga njye n'umuntu nzabona keretse umuntu uzishira mu kato runaka kuko burya mu cyumba cy'inkuta enye habera byinshi so rero ntabwo ni umuntu nasohoka akajya kwigamba ibyo akorera mu cyumba cye azafatwa nk'umuntu navuga ko yihohoteye nabyita iki sinzi imvugo nazakoresha nzasoma neza ariko
kubera iki wumva yuko uriya muntu udasa nawe uriya muntu utareshya nawe uriya muntu utambara nkawe uriya muntu uriya muntu uriya muntu ugomba kumuhohotera kandi ari kiremwa muntu cyangwa se ugomba kumwibasira mu buryo runaka nkuko wakomeje gukoresha uriya mvugo uretse ko jyewe nta muntu ushobora kunyibasa niyo mpamvu umuri umuntu nuwo kubahwa ni n'umunyagaciro so no tukwiriye kubahana apare yibyo jihad iyo postinze nk'akantu kuri Instagram ndayivuga kuko niyo social media ikoreshwa cyane muri iki gihe urebye yo na Twitter ariko Instagram ko tu videos n'amafoto iyo postinze nk'akantu kuri Instagram abantu bakagutuka nyewe nakunze gukoresha term ngo kwibasira abantu bakakwibasira bakagutuka wowe ukora ibiki nibyo ngibyo birimo mu mutima wawe wumva meze je mba numva ntuje nanakeye niyo mpamvu utazambonana umutima mubi nubwo mwambona gute kuberako uriya muntu ujya kuvuga kuriya nikabyumva niko yarezwe none se arajya kumbwira amagambo meza nayo yahawe umubyeyi we yamutoje ikiza ubundi uburere burutubuvukire mi ntabwo uzabona ikiremwa muntu cyangwa umuntu uwo ari we wese hari ibyo ese wowe uri igiki ibyo uri bajya bavuga ngo ntawuneza rubanda nicyo kintu ngenderaho ntawuneza rubanda ni ukuvuga ngo rero nagerega abanya ntabwo twese tubona ibintu kimwe tubonera ibintu kimwe ariko ntabwo tubifata kimwe ntabwo dutekereza kimwe uko niko atekereza jye nta kintu kibazo mbigeraho ahubwo mufata nk'agaciro kuri jihad kuko yafashe umwanya wo kujya kwandika gata megabytes akaza kureba jihad akaza kureba jihad agafata n'umwanya wakajya kwandika niyo mpamvu mbite mwite imburamukoro kuki uza kwandika ubugoryi kuri jihad kuri poste zanjye wabuze ikindi kintu ukora wowe urabura gukoresha time yawe mu gihe jyewe remuzi igihe cyose ntabwo uzasanga ndi kuvuga umuntu nabi gusa nugerageza kumbangamira awana jeye tuzajyanayo kabisa kuko umuntu wambangamiye hari n'abaduhura nkamubwira ariko iyo wanditse kuriya uba wibaza umuntu aje kwandika kuri yabya ngo yango mbabarira none se hari uwo wari wahura nawe yarakwanditse ibintu ni benshi hari n'uwo duha kamwe ngo jyongo jango ni wowe nishanu mbabarire ngo njye nandika gutya na jyewe rwose vrema buri muntu wese tel andika ikintu cyose ushaka kuko andika ijambo ryose ushaka na nyina w'undabyara umukobwa kandi burya indi byara mweru na muhima ariko reka turebe mu bakwanditseho uwegeza kubabaza ukumva arakubabaje byegeze bibaho ngo wumve birakubabaje kabisa byibura bigukoze umuntu wanyanditseho nk'ababara nirene muri ndahabi yafashe posta ajya kwandika narabisomye ndibaza uyu muntu afite amaraso uyu muntu afite umubiri uyu muntu what the fuck ndavuga okay ndamwihora ariko naramwandikiye ndavuga ntagakambye ugatega i Rwanda kandi ngo ibize nabo yimifu inkoni kubise mukebu yirinda urugo nanamubwiye amagambo mabi noneho ndangije ndavuga ntubona iyi post ukoze nzakora post kurenza iyo wakoze umishije nawe baramufunze se byashimishije ariko nanjye nakoze post irene nje nani remi njewe akebo kaje wa mugaru ese nkongo iyo nkiriye nabi nanjye nkugirira nabi cyo cyumve neza cyane iyo nkiriye nabi nkugirira nabi kubera yuko turi abantu ntabwo gende umutagatifu ntabwo ndu umutagatifu iyo umbwiye nabi ndagenda nkagusubiza nkakubwira nabi nkakusubiza icyo wansubije ariko nkare n'uwo ureba ukareba uyu muntu muravugana nta foto iriho nta zina iriho ni ikintu kiri aho ngaho gusa we ari aho ngaho gushyushya umutwe hari n'igihe usanga umwe mwicaranye ari uri kubikora ese reka turebe usanga mwicaranye ari uri kubikora ukibaza se nk'uyu gira neza wigendere kweri nicyo kintu umaze kubona ese jihad kuvuze kire nari we muntu wakwanditseho bikakubabaza ubumuhuye wabigenza njyewe duhuye njyewe ubundi mfite ukuntu mbaho bajya bavuga ngo akabi karimenya imbwa ntigira umushumba mfite ukuntu burya mbaho tunahuye sinanamera ko muzi ndamuzi reka ndamuzi ariko sinamera ko muzi ntago sishobora kumuvugisha nta mwanya
nabona kubera yuko buryo uje guha umuntu umwanya wawe kugira ngo ushaka umuhe icyo cyangwa icyaho so ndamwihorera namwihorera nta nubwo sinze nuko twahura je uyu muntu yampemukiye simbasha kuko burya ntabwo ndi wa muntu uvuga ngo ntanze imbabazi nje mu buzima bwanjye umpemukiye turarangizanye kuko turabantu ntabwo jewe ndi marayika ndi umutagatifu kumwe bavuga ngo mbabarira ngo ntibizongera oya ntabwo njya ntabwo ibyo ngibyo nabikora kabisa iyo nzi ngo nakoshereje umuntu mba namukoshereje that's it ariko reka turebe uragiye winjiye mu cyumba usanze harimo Irene muri ndahabi bagahita bafunga bakigendera byagenda twahurira mu cyumba byagenze tubare nka salon nabivuze muri kese kwa kunda abantu bahurira ahantu ari babiri ugasanga nta bundi buryo ufite bwo kumucika nawe yagucika muri make ku buryo niyo mwaba mufitanye inzigo waba ari umwanya wo kwiyunga tubare ni sale ni cyumba salon iyo bimeze gutyo jye usukuntu meze niyo mpita na se nakubwira ngo ukireme nawe ubaze ikibazo kiri kompuritike mugani wa sani nahita nicara nkatuza nta n'ijambo twavugana icyumva ko mutavugana twaba tuvugana iki ese jihad ubu muntu agiye kukungana Irene muri ndahabi ntiwabyemera ntabwo bishoboka njye uyu muntu yampemukiye uretse nawe n'abandi ntabwo bishoboka genda nje wendi ntago ndindyarya remi kubindyarya byarananije iyo nanzi ikintu mba nyanze iyo nanzi ijambo mba nyanze kuko burya njewe nta muntu nkunda ahubwo nubaha buri muntu wese ndamwuba kuko nkunda jihad sibyo so nukuvuga ngo rero apana kuvuga abanyarwanda tugira ikintu cyiki cyo kuvuga ngo dusabane imbabazi ngo wanango birangire ntabwo kuri jihad bikora kuko iyo turufu ntigikora kuri njewe kubera yuko akarenze umuntu akarushya ihamagara cyangwa akarenze impinga iyo umuntu mbona yampemukiye nta kintu dushobora kuvugana nta na kimwe none se jihad ndagira ngo nkubaze ikibazo Irene araje arakubwira ati njyewe nshaka kwiyunga nawe wakora iki ntabwo bishoboka kandi jewe na ubwo se yabimbwirira hehe ntabwo jewe ntabwo kwiga ibyo bintu by'intuzi tugira ikintu nyine kimbereka jewe ntabwo mbikunda ntabwo iyo umutima wababaye kugira ngo uzongere ugaruke biragoye turi abantu ntabwo bishoboka ubwo nyine tuba tubaye nk'injangwe n'imbeba si wamubwira irihe ijambo rimwe ni irihe jambo abwirire niko numva mufitanye bifu ikaze cyane nawe poste yakoze nawe byamubayeho namubwira nti nawe byakubaho hanyuma jihad dusoza ikiganiro cyacu gira ijambo ubwira abakunzi ba jihad njyewe ni ukuri nta ishuti ni ikintu gikomeye cyane kandi ni ikintu gikomeye cyane inshuti zanjye haba nke cyangwa se abakunzi banjye nshobora kuba hari abo ntazi cyane abunzi njyewe ku bwanjye jihad kabisa ndabifuriza amahoro masa kubaho batabangamira umuntu uwo ari we wese kugira ubumwe kugira urukundo ni nacyo kintu kizatuma twiyubaka tukubaka n'u Rwanda twifuza noneho no gushyigikirana so ikindi no guhugurana ntabwo guhugura umuntu ari ukujya gutukana cyangwa inama kugira inama umuntu ari ukujya kumutuka so nababwira kubaho nk'abazapfesho kabisa kandi bajye bagira ukuri niko kuzima njyewe nta nshuti zanjye z'indyarya mbyira iyo mbonye uri indyarya ndagusitopinga bajye bagira ukuri iyo mbonye uri indyarya ndagusitopinga ikindi bagira ubumwe bagira urukundo nta n'ikindi abanzi bawe se mwana ko bashyiremo agatege bibuke neza yuko twese nta kintu kiri munsi y'ijuru kitazagira iherezo twese ni muri metero imwe n'igice sinzi impamvu nagira nta mwanzi ngira mwanzi wanjye ni uruhu rwanjye ubundi umunsi uyu mubiri wampindutse tayari jihad nzaba nagize umwanzi n'abanzi ngira abandi bose bari kurwana n'isi shana munararwana n'isi ngufu ngo afite umwanzi
Bata juju. Urakoze cyane Remy.